ndagushimiye cyane gusura abakurikiye no bactive muri kano kanya ndagushimiye cyane aba bakoze subscribe ndagushimiye cyane aho turakora subscribe kuba subscribe kano kanya kugira ngo tumeze kubana kumeze kudukurikirana kuri Nomac TV komeze kumenya byinshi kumenya kumenya byinshi ku buzima busanzwe kumeze kumenya byinshi muri technology kumeze kumenya byinshi haba muri business kumeze kumenya byinshi ndetse n'amakuru atandukanye hano kuri Nomac TV uzabashe kuyamenya uyu munsi rero nagiye gukorera urutonde rw'ibihugu 17 bifite abagore beza ku isi nibyo ngiye kuzakugezaho muri kano kanya ubu turakora subscribe rero kuba subscribe kugira ngo ukomeze kuba natwe nawe wayikoze ukomeze gukurikira zino video zacu ukomeze kuba natwe umunsi ku munsi ndagushimiye cyane kandi turabakunda cyane duherere ku mwanya wa 17 tudatinze turasanga igihugu cya Suede igihugu cya Suede nicyo gihugu cyo ku mwanya wa 17 mu bihugu bifite abagore beza ku isi dushingiye ku rutonde rw'ubushakashatsi rugaragaza ko igihugu cya Suede kiri mu bihugu 12 bifite abagore beza ku isi abagore bakunze gikunze kugira abagore b'abasportifu ndetse kikagira n'abagore cyane cyane abagore bafite amaso meza igihugu cya Suede cyo kugira abagore b'abasportifu n'abagore bafite amaso meza ariko ikindi ni umwihariko w'uko ari abagore badakunze kugira ibitekerezo wenda byubaka cyangwa se ibitekerezo bikomeye ahubwo bakunze kugira abagore bafite amaso meza ndetse n'abagore b'abasportifu hanyuma ku mwanya 13 dukomeje tuhasanga igihugu cya Philippines igihugu cya Philippines cyo ku mwanya 13 mu bihugu bifite abagore beza ku isi igihugu cya Philippines bavuga ko ari igihugu gifite abagore bari fani bari cute cyane abagore bashimishije cyane aho bakunze gusanga ari abagore mbese muri make wenda bakunze kugaragaza ubwiza bakunda mpuzamahanga ariko nacyo kiri mu bihugu 17 bifite abagore beza ku isi dukomeje ku mwanya wa 13 tuhasanga igihugu cya UK cyangwa se United Kingdom cyangwa se igihugu dukunze kwita Ubwongereza Ubwongereza nacyo ni igihugu gifite abagore beza ku isi aho bakunze kuvuga ko ari igihugu gikunze kugira abagore bafite ubwiza ariko udashobora kuba mbese muri make n'ubwiza udashobora kureba tuvuge ngo ni ubu ngubu yes igihugu gifite abagore rero beza kuko ari abagore bakunze kugira icyizere ikintu kikagira abagore bafite ibitekerezo byubashye se abagore bafite bari open minded cyangwa bafite ibitekerezo mbese bishobora kugira ikintu kugezaho ibitekerezo byubaka nicyo kintu wenda bashyira abo bako igihugu gifite abagore beza hanyuma ku mwanya wa 14 tuhasanga igihugu cy'Ubuhinde igihugu cy'Ubuhinde rero nacyo ni igihugu gifite abagore beza aho bakunze kuba ni igihugu abagore aho abagore babo ukunze gusanga ari abagore beza ariko ku bwiza udashobora mbese n'abantu babashimishije ariko ku bwiza udashobora kugira gute uba utiteze muri make ni ubwiza wenda udashobora kurekura wowe ngo yesi ni ariko bakunze kuba ari abagore bashimishije ibintu bakora n'ibindi n'ibindi rero kiri mu 14 mu bihugu bifite abagore beza ku isi hanyuma rero mwanya 13 wasanga igihugu cya USA cyangwa se Leta Zunze Ubumwe za Amerika Leta Zunze Ubumwe za Amerika rero nacyo kiri mu bihugu 12 bifite abagore beza ku isi aho bavuga ko USA ikunze kugira abagore ba sportifu cyane cyane ikindi bakaba abagore bari fan love cyangwa se bakunze gukunda udukino dushimishije n'ibindi n'ibindi ikindi abagore b'abanyamerika bakunze kugira uburyo bwabo bakuramo abantu cyangwa se bakuramo abagabo kiri ku mwanya 13 rero hanyuma ku mwanya 12 dukomeje tuhasanga igihugu cya Argentine igihugu cya Argentine rero nacyo kiri mu bihugu bifite abagore beza ku isi aho bavuga ko Argentine ifite abagore bafite kayini cyangwa se bafite ubwiza bwabo bwihariye aho ukunze gusanga ari ubwiza mbese udashobora kugira gute udashobora kuvumbura uko biri kose rero nacyo kiri mu bihugu 14 bifite abagore beza ku isi gifite abagore beza ariko bafite ubwiza bwabo bihariye udashobora kugira gute udashobora kuvuga cyangwa se kugereranya n'ahandi hariho hose hanyuma dukomeje ku mwanya wa 11 tuhasanga igihugu cya Australia Australia rero nacyo ni igihugu gifite abagore beza ku isi kuko Australia nk'uko tumenyereye igihugu gituye ku mucanga cyangwa se hagati wenda y'amazi ariko iki gihugu ni igihugu gifite abagore beza ku isi mu 12 nacyo kiri muri uru rutonde aho bavuga ko Australia nubwo ari abagore wenda bagaragaza ubwiza bwabo ku mucanga n'ahandi n'ahandi ariko nacyo ni igihugu gifite abagore beza ku isi aha ngaha ukunze gusanga ari abagore bakunze kugaragaza fashion zabo kugaragaza ubwiza bwabo n'ibindi n'ibindi aha ngaha ni igihugu kiri ku mwanya wa 11 mu bihugu bifite abagore beza ku isi hanyuma ku mwanya wa 10 tuhasanga igihugu cya Canada igihugu cya Canada rero nacyo kiri mu bihugu 14 bifite abagore beza ku isi kiza ku mwanya wa 10 aho Canada bavuga ko bari abagore beza cyane ariko ugasanga abagore bafite nabo ubwiza bwabo bwihariye aho ukunze gusanga ari ubwiza udashobora kugira gute udashobora kuba wavumba cyangwa se wagiranya na buri wese minisitiri bafite bari unique bafite ubwiza bwihariye hamwe udashobora kuba wagiranya n'ubwiza cy'iki gihugu runaka cyangwa se ubwiza bw'undi muntu runaka hanyuma ku mwanya wa 9 rero tuhasanga igihugu cya Netherlands igihugu cya Netherlands nacyo kiri mu bihugu 14 bifite abagore beza ku isi aho kiza ku mwanya wa 9 igihugu cya Netherlands rero kivuga ko abavuga ko gifite abagore bari open minded kuko abagore barebare ikindi ari abagore bashimishije minisitiri aha ngaha rero iki gihugu iyo ugiye kureba ukunze gusanga ari abagore mbese utarifa kuvuga ko ari beza ariko gifite abagore beza cyane ku mwanya wa 10 aho bashingira yuko bavuga ko ari gifite abagore bafite ibitekerezo byubaka ikindi bakaba abagore bare
barebare bashobora kugira ikintu wenda bakugezaho. Iki gihugu rero kimwe gifite abagore beza bafite uburyo bwa buri attractiveness cyangwa se uburyo bwashobora gukura abantu. Iki gihugu rero kiri ku mwanya wa 9 mu bihugu 12 bifite abagore beza ku isi. Hanyuma ku mwanya wa 8 twasanga igihugu cy'Ubutaliyani. Igihugu cy'Ubutaliyani nayo kiri mu bihugu 12 bifite abagore beza ku isi, aho kigeze ku mwanya wa 8. Bavuga ko iki gihugu cy'Ubutaliyani kigira abagore beza ariko bakunze kugaragaza ubwiza bwa muri fashion. Iki gihugu rero gifite abagore beza ariko nanone kigunze kugaragaza ubwiza bwabo muri fashion cyane cyane niho abagore bakunze kugaragaza ubwiza bwabo. Hanyuma ku mwanya wa 7 twasanga igihugu cya Venezuela. Venezuela rero nayo iri mu bihugu bifite abagore beza ku isi, aho bavuga ko Venezuela ari igihugu nanone gifite umubare munini wa cyane cyane w'abagore beza ku isi ariko bakunze kugera ku ntsinzi. Abagabo n'abagore badakunze kuva ku ntego yabo, bakunze gukora cyane kugira ngo bashe kugera ku ntego zabo. Hanyuma ku mwanya wa 3 dukomeje turasanga igihugu cya Uburusiya. Igihugu cy'Uburusiya rero kimwe ku mwanya wa 6 mu 11 nabyo bifite abagore beza ku isi. Uburusiya rero bavuga ko nacyo ari igihugu gifite abagore beza ariko gikunze kugira abagore bafite imico itandukanye, imico ivangavanze n'ibihugu bitandukanye, ariko ukunze gusanga ari abagore cyane cyane bari ari abagore ukunze gusanga ari abagore cyane cyane bari bakeya cyane beza, ariko ugasanga ari abagore kindi badakunze kuva ku ntego, badakunze kuva ku ntego, bakunze gukora cyane kugira ngo bashe kugera ku bintu bagomba kugeraho. Abagore bo mu Rusiya ni abagore ngo bakunze gukora ku buryo adashobora ku giving up cyangwa se kureka intego yemeje paka ayigezeho cyangwa se atsinzwe. Iyo dukomeje ku mwanya wa 5 tubasanga igihugu cya Colombia. Colombia nayo iri mu bihugu 12 bigize bifite abagore beza ku isi. Bavuga ko Colombia rero ari igihugu gifite abagore beza ku isi, aho ukunze gusanga bafite ubwiza bwabo mbese bwuzu cyangwa se ushobora kureba ukavuga ngo kabisa uyu muntu ni mwiza. Hari ubwiza wenda bugaragara inyuma, hari ubwiza ubureba ukabona ngo ni iki, ariko nacyo Colombia bavuga ko ari igihugu gifite abagore beza cyane ku isi. Ikindi ubwiza bwa Colombia, ikindi ko bakunze kugira gutera bakunze kugaragaza muri mashows n'ahandi n'ahandi. Colombia rero ku mwanya wa 15 mu bihugu 12 bifite abagore beza ku isi. Hanyuma ku mwanya wa 4 tusanga igihugu cya Denmark. Denmark niyo iri mu bihugu bifite abagore beza ku isi. Denmark rero bavuga ko ari igihugu gifite abagore beza ku isi, aho bavuga ko iyo ugiye kureba abagore bari Denmark n'abagore bari confident, ikintu basanga ari abakunze kugira morale cyane. Aha ngaha rero nacyo ni igihugu cya 4 mu bihugu 12 ku isi bifite abagore beza ku isi. Hanyuma ku mwanya wa 3 tusanga igihugu cya South Korea cyangwa se Korea y'Amajyepfo. Korea y'Amajyepfo rero ni igihugu nacyo gifite abagore beza mu bihugu 17, aho kiza ku mwanya wa 3. Korea y'Amajyepfo bavuga ko ifite abagore beza cyane, ikindi ikagira abagore bakunze kugaragaza ubwiza bwabo mu mafoto cyane cyane bakunze kugaragaza ubwiza bwabo muri posteri bafata amafoto n'ahandi n'ahandi. Kuri Amajyepfo nayo iri mu bihugu 17 bifite abagore beza ku isi, aho iza ku mwanya wa 3. Hanyuma ku mwanya wa 2 tuhasanga igihugu cyabo Ukraine. Ukraine nayo iri mu bihugu bifite abagore beza ku isi, abavuga ko Ukraine ifite abagore beza cyane. Aha ngaha bavuga ko Ukraine ifite abagore bafite ubwiza udashobora gusobanura, muri make ni ubwiza bwihariye udashobora gusobanura, udashobora kuba wasobanura cyangwa se wagira ubundi ubugereranya. Ukraine nayo iri mu bihugu bifite abagore beza ku isi, aho iza ku mwanya wa 2. Hanyuma ku mwanya wa 2 tuhasanga igihugu cya Brazil. Brazil rero ni cyo gihugu cya mbere aka kandi tuvugana gifite abagore beza ku isi cyangwa se kiza ku mwanya wa mbere, aho bavuga ko Brazil ifite abagore ba sportif cyane cyane, ikindi nabo abagore badakunze gucika ku ntego zabo. Iki gihugu cya Brazil nicyo gihugu gifite abagore beza cyane, kandi tuvugana cya mbere mu bihugu 17 cyangwa se cya mbere ku isi gifite abagore beza. Ese nawe uri kuri iki video ni kubibona? Niba ari kubona dore comment tubwire ngo nanjye niko mbibona, niba atari kubona tubwire ngo nabo ariko mbibona. Hanyuma ukomeze kurikira video zacu, ukomeze ukanda like kandi ukore na share kugira ngo izi video zacu zikomeze kugera ku bantu benshi. Turagukunda cyane, wakoze subscribe ukomeze ubane natwe, nawe turakora subscribe ukomeze ukore subscribe wasi nawe ukazugera kugira ngo ukomeze kujya gukurikira byinshi hano kuri Nomax TV. Turakunda cyane, komeza natwe kandi ukomeze gukurikira video zacu umunsi ku munsi. Komeza natwe, bye bye.